Dore muhaye ibye. Uravanamo urebe buri kimwe. Kuma. Vanamo. Kumana wayi, kumana. Vanamo ubereke kado nakuguriye, sibyo? Aya marinete ndaje. Nk'inshuti yanjye. Urambabaje. Urabereka kado nakuguriye. Mana we, mpaka mfite n'isoni. Vanamo kamwe kamwe, harimo amafaranga. Uri muzima? Ese kuki udashaka kwereka abantu kado? Kumana, mana, mu buzima bwanjye sha ntago naba ni mana ya rabi ya rabi ya rabi. Ubu se koko wa mana we, none ibi se ndamenya si imbere ari cyuri ikize ni iki cy'ubundi? Ubwo inyuma ni hano. Harimo kado imwe imwe. Buretse ikibazo rero sindi no kumenya utu duze tujya inyuma. Buriya ni inshuti yanjye. Koma cyaza, urambabaje mu buzima, urampemukiye. Abakobwa tuziranye muri he? Abakobwa muziranye, njye nagutekerejeho, sibyo? Komana. Nagutekerejeho urumva, Buriyane. None se inga nkwibarize. Icyo ushaka si amafaranga. Maze wagiye ushaka utuntu twiza koko. Icyo ushaka si amafaranga. Ego. Ego, ariko ninde wagiye kugurira utu tuntu? Yibereke none ikado nimba imwoka bya. Oya. Ariko imbere biranarenze, ewe we. Imbere ni heza. Uze saha. Heza. Cyaze we, nuko mana cyaze urampemukiye. Ndaguhemukiye, ariko buriya ngo reka tuvuge ko ndaguhemukiye. Oya, buretse ndaje. Yewe. Ntabwo wakugeze ndavuga. 500,000 nayivunjemo ibintu uzishimira. Ako ni akantu kwambara nijoro, ni agapinjama, sibyo se? Ngewe ikariso urazijugunye. Oya, ndi kugishyira ku ruhande ngo ndebe. None se ako gapinjama si keza? Ni keza. Sibyo? Aka ni ako kurarana. Ni ako kurarana nibitagu. Ukwira njye turaza kubisubiza. Uba umpaye ibintu bicitse se tebera. Ushobora gusanga ari Uruzi nka Shema wiciye mu kanya bivana mu modoka. Oya, oya. Oya. Ntacyo, nibitanagukwira ugiye kwipima. Aka kantu ntabwo ari keza, buriya? Ni keza vraiment. Utuntu ukundira kagenda tuza. Ariko iyi mikariso irarangira bigenze bite? Iyi boxer. Sha. Si Oji. ureba. Sibyo? Yego. Ni ukuzihatisha, nta kundi. Teza ze zamukwira. Akasasi twa tundi wambara gutya hejuru. Ndatuze. Akako rwose ewana mana. Sibyo? Yewe, nafashe amafaranga wifuje, 500,000. Ntago nayifu, ariko mana cyaza umuntu arabeshyerwa. Uburetse ngewe ndavuga nti rero kuguha amafaranga, Buriyane. Buretse, hari akantu mbonye akasekeje. Mbega agiye. Kagusekeje gateze. Mujye mumbabarira. Kagusekeje yifate gutya ariko. Koma. None se si keza, banyarwanda? Uyu mushumizi Abanyarwandakazi. ugaca kwa Buriyane. Ntabwo nzi ahantu gaca, nutaha uraza kwipima. Ndagushimiye. Sibyo? Ndimo ndireba 500,000 ngewe ntabwo nari kubiguha cash. Ye. Naragiye nguramo izi kado ubonye. Reka nkubwize ukuri, nakurega. Wandega iki? Nakurega, ibi ni ugusagarira iki? Ubwo byaba ari kunsagarira ku buryo se umufungo wanjye wajya kuvunjamo uriya mushumi, uriya mushumi? Amafaranga yisa yawe se? Jyewe niba nkora nshaka kugura ingurube nkazizana, nese wari kuzanga? Ndagushimiye. Aha, ibyo ni 300,000. Mana. Ubaze era aya makariso, aya nayaguriye kwa era. Rahira. Eh. Oya, era arahenda. Era arahenda, agira kandi ibintu bya original. Oya, agira ibintu bya Apana bya bintu original. umuntu yambara. Era we Sibyo? ndabizi, era we agira rwose n'abantu bashaka kuzajya bamugura abakobwa utwenda tw'imbere bajye bagana era. Era Dore ngaho utagira ngo yambika abantu urebe. b'abasirimu. Nta muntu ufite bibiri ujyayo. Oya, nta muntu ufite bibiri ujyayo. Rero niba nkubwiye ngo 300 000, ubu ngenda gukunda Brian. Iyi ni ingurube, ariko ashatse, ariko mana yera. Njyewe uri inshuti yanjye, sibyo? Nagomba kugukubita kado. Ariko sha uri umugome, aho navugiye ingurube iri buhwaniremo n'ibintu byanjye byose. N'amafaranga wansabye. Ukunda ingurube ndabizi neza, ariko iyi si yo. Ese kuki nguha akaduka yisi? Oya sha, ndagushimiye, ariko urandakaje we. Noneho uri kundakaza buri kanya. Ndakurakaza neza. Birarangira kiba batatu we, dore na rya herena ry'ingurube. Ariko mana, ubu nyine wifashe uragenda ungurira igipupe, ariko ndagushimiye. Akanyuma ni akangaka, 500,000 bikaba bihwaniyemo. Ko nta Ngo le gafaransa. Grand verdus. Ni agafaransa, uzakanywa nukira. Ni Iki nyira. gipapuro kizana aba ntibatwishyuye, gatereka aho ngaho, inywere Vitaro. Hari ikindi nyishyuza Brian? Abantu mwaranyandikiye muti ko udaheruka gukora ikiganiro kwa Sabe. Ndamubwira nti ntarampamagara, mbwire ko agiye kunyishyura, mbwire ko tuzakora ikiganiro niza 1M akama miliyoni yanjye, umufungo wanjye. Oya, nta miliyoni nakwemereye, gutya, ariko mpita mbigira 500 kubera inzara, nkuguriramo iyi kado wabonye. Ariko se, ariko mana, nacumuye. Iyo kado ntayo ushaka se? Mana, nakoze. Iyo kado ntayo ushaka, Brian? Wampaye amafaranga yanjye. Kandi ari ngiyo kado, jya kwa era. Noneho uriya Genda mucuruzi w'umukara wo ndabyemera pe, era ndabyemera, kandi anacuruza n'ibintu by'agaciro Bya original. pe, bya original. Uransaba iki? Ndahamya neza yuko rwose hano harimo n'amafaranga wayishyuye menshi. None Ariko se ambara uberwe, dore. Wagiye kwa era ushaka ikintu wangurira. Amasitingi. Ngo niyo agezweho. Ubwo era ndi kumureba ari kuncagurira sha. Ni wowe Ariko wazicaguye. era, ndamubona. Ndabibona. Niho wazicaguye. Ku bw'amahirwe nasanze size yawe arayizi. Arayizi. Njyayo. Yarambwiye ati: "Buriyane, hano he ni iyi size." Aba nkubise Reba. kariya. Ntiyakwira Junior. Buriya izi ngizi nuko Junior ari umugabo, izo zawe hano hawe ni hanini. Mana we! Niyo mpamvu ubona ziriya sitiringi ari nini gutya. Hanyuma ingurube, iyi ngurube. Iki ngiki nyine ni ikimenyetso kikwereka ko uzikunda. Kariya ni agatsitsimuzo, nukira. Urakoze. Hari ikindi wishyuza? Ndashaka amafaranga. Ari muri kado. Iyi kado yigo era mbaba nsubiriza kwa era, mpereza amafaranga yanjye, nako ntabwo ari abaya, ndarakaye. Hano ari ngiyo. Mbabara njyewe. Abayitahana. Ariko era, ariko wa mana we! None se nicyo upinga muri iyo kado? Oya, ntacyo. Abantu bazi sitiringi bakwereka, bakubwire imwe igura angahe. Oya, kwa era kandi Cyangwa nanjye ugakwiye. mbizi era, rega njye njya kumugura y'amabogisa, era arahenda pe. Kandi ni OG. Ariko nubwo ahenda, Apana ibintu bya byiwe ni bintu original. wambara ugashyuhirwa. Apana za sitiringi mwambara ejo umushumi ukaba utandukanye n'aha hagati, uguma ari Agasigara ari umushumi. agakanzu. Ye. Cyangwa agasigara yambaye ibishumi gusa. Akajipo, uri kumva? Eh. Ariko wa mana we!